Je suis venu à la maison.
kirara ndakizi cyane ayamase amafaranga yakuguye njewe amafaranga yakuguye na amafaranga yakuguye cyaje senze cyanguriza amafaranga cyakuye rusiyo mbanya afite nyuma mwarabibo ubu ageza ahangaha ibyo uvuga wabisubiramo cyaje gicucu hano je nabisubiramo hano se kino gipangu azaho mbugura ntago yamenya hano kireka we ndamu muhamagaye wenda kamurangi ariko kira gicucu yanda reka nkubwire papa teta we mu wamubwira ngo hajya ngo amafaranga yiki amafaranga yiki se nitwe tunza amafaranga yiki ahubwo nayiki yaguhaye rya wayamanije kireka we ndarira mubiziho wenda mukaba mwambwira wenda icyo yayambereye ubu nagera ageza ibyo uvuga wabisubiramo none se ubundi yayambereye iki ubundi wa makuru mwagiye muto yaragwanga muzabana ye baba we ariko mama teta uriya mukobwa w'indaya urumva nge nukamenya umbwira ibintu bidafututse uriya mukobwa ariko mbabwiza w'indaya se yabaye byabura ndahanze abantu muri kino gipango se nihuza hapa n'ubuvuze ko muzi ari Surprise, motherfucker! Amafaranga se yarayaguhaye ari nindi kuvuga ngo ndi kuba musimu ngawe ngira ngaho musigare mu byanyu ngaho mwishyuzanye sha cyamatare ariko utazanye uvuga ngo hano ni wawe urumva ngaho iwawe ngaho musigare mu mwishyurana musigare ndi nawe cyo mu sobanura rero gute wambeshye ngo hano ni wawe kandi atari wawe uri umukozi wa hano So, I'm going to go to the house. Ndikuvuga uri mutumva ushobora kuyampereza cyangwa ukaza tukagenda ubuse urabona nayakurahe ndagusohokana hariya ndagukoze isoni ushobora kuyampereza